Tugiye guhera ku gihugu cya Egypt cyangwa se Misiri, akaba ari igihugu kiyobowe na Abdel Fattah Said Hussein Kali El Sisi, cyangwa bakunze kwita Abdel Fattah al-Sisi. Yavutse ku itariki 19 z'ukwa 11 1954, akaba afite imyaka 69. Yabaye commander wa Supreme Command of the Egyptian Army. Yagiye ku butegetsi ahiritse Mohamed Morsi nyuma ya Printemps Arabe. Uyu Mohamed Morsi akaba yari yarasimbuye Hosni Mubarak. Uyu Abdel Fattah al-Sisi akaba yari afite ipeti rya Major General mu gisirikare cya Misiri, ubu akaba afite ipeti rya Marshal. Bibutse ko Mohamed Morsi yasimbuye yari mu muryango wa Muslim Brotherhood ugendera ku matwara akaze ya Kisilamu, akaba ari n'amwe mu matwara umutwe wa Hamas uhanganye na Israel kuri ubu ugenderaho. Uyu muryango wa Muslim Brotherhood ukaba wari warashinzwe na Sheikh.